Nza kuhahahira nta kundi nyine byagenda. Uwiteka Imana nyiringabo aharajya yibuka ko Mutoni amukunda, aharajya yibuka ko muzirikana, aharajya yibuka ko mukunda cyane ndetse nta n'undi umukunda kundusha. Ngomba gufata umwanzuro ari abantu batamenye Imana, abantu batakijijwe baba bafite inzira nyinshi mbi banyuramo. Hari abagurisha ibibanza byabo insenyi rye ku ifaranga, noneho nyemeze ngiye nkwereke ko gase nta kintu njya agira. Ndaje ibigori by'abandi mbigurishe nkemeze meke ko ntacyo ngiye njya agira. Buri kaba bakwizera bagera ngo bazagenda ngo bagire iki n'iki. Umugabo dufite rero witwa Yesu ni umugabo utabandi wese. Aho ugenda utigite buri buvumo bwose ugenda. Nyine nawe ndakomeza gushakisha ariko nawe unshake. Ryarega nyine ugenda ucakaze. Yakwizera n'umwana mwiza. Nanjye ndabizi ko hari umuntu mwiza. Kuba yarahuye n'ubukene akanga n'ababyeyi be. Ntabwo yiga mu mpagare gihozo maze ubundi mwihera amakuru musetse ukuntu nabwo namubwiraga ngo. Alo? Alo? Nzagufasha nk'uko nabyiyemeje. Nzagufasha mu masengesho nze n'umunsi umwe. Ngiye kugufasha. Ubusa bivuye ngo ni? Ngiye bikise kandi. Yewe, komera, komera ngana umbwire ntari. Ngamose. Eh, nuwo nguwo. Ni wacu twamaye kira. Hari umuntu isengana. Yitwa Mugisha. Ni umuhungu witonda. Eh. Mbona yabishutse na. Mariye, ibintu byose ndabikora waragiye. Ubona ahubwo wagiye rwose mana guhera igihe nakuboneye singisinzira kubera urukundo ngukunda none seka nkuba mwebwe mwamuhaye akazi hari icyo ndabigura eh ako umwe kajya ntukagendemo binasakuza uri mu bicyo yanga amakubireba yamutamanye kandi ni ikigo cyiza cyane ufite gahunda reka nze ndebe uko nza duhura. Ara Sunduri seria. Umva. Wow. Urimo urahizwa. Oya ba intuhigwa. Ahubwo ngabwiza ukuri. Uzi ko nange buriya mu bantu bari kuguhiga ndimo. Wowe. Maze nari na avance narayiriye. Aba narahizwe n'abantu benshi awe nago amigariza ry'ima. Ahubwo umva mubwire. Nge ibintu cyane cyako tuzapfa. Ubu mubwire ubu tuvugane. Jumbe jona la chiri. Choko kuhi. Nimbali tu kangao. Gira nimbali tu kangao. Fata siri mga. Gira nimbali tu kangao. Fata siri kani mungje jimbele wati dima. Mbele yangu. Mbele yungu chiori ya mafra. Nasa nabigore wakurishi. Okazu. Okazu nye yunza. Achira kakahumbe. Nye nuja kusanjiri nyanya ninyon. Kumbari noti zingana kuri ya mga. Nse nga nse nga. Njewe ni muri kumugura se cyangwa ni bagenzi bawe. Sigari fake ndakora. Njewe?
Nase ubu ngubura cyayafite ko turi kurara ningaye. Ikintu kikugenzanya mukuru kwiguza kongira ibigambo n'ibyo nifite nibitotsi. Ndetse ko ruko nta kugambanira. Ako nifuza cyane. Nifuza kujyana ariko sinana kugambana bara gukora kuri inshuti. Umuntu twavuye mu cyaro kimwe tukaryana ibintu by'ubuzima bukaze. Nifuza kujyana ye. Eh naga yo. Kuko shyura mukire. Ako sinabikora mwana. Ushaka kugira ute? Sinabikora inshuti yanyu nyine natwe nabigenze. Ako hari dino ushaka kugikinga ariko sije nigera nyine nkubwire kuri. Ushaka kugijyana gake ya mani. Oya naga kugijyana gake. Kanyigizowe za gasongo. Bagiye ku muzozi ngira ngo uransuma. Bawe gihano ngaho, bawe gihano. Ariko kuzumva ushaka kunyumva kandi n'iyo ufite dino. Mani twe gukije cyacu kiraduhenda mbane simba nsinzire mbira ibyo ushaka kumbwira nkundeke ntibyamire. Ce se sta? Ma curățe. Ma curățe. Ne senezi. Ne senezi. Să ne vedem la mizi la care ți-e. Ma ce munda cu cubo na cea narico. Cam bun. No, ne se. Mă rog, zabari na cea nga wava. Wenda, ari nu ma ucunda cu haza, guti ca visanzi. Ok, hari gahunda na ena jemina hanagali murugu. E, na gali murugu? Coco. Kunda kwa kona kesi kuri chuma. Lakini ni hari gahunda nyiza ziba sasa ni nini mago. Kubo kunze kuhamba na nyine nago yufize kai mumbere. Ewe. Na kundi. No nese. Jeba ni kapita. Sasa nese. Ya. Ngambere mwa. Ngambere mbo ni. Ngambere mwa. Tira wamaj. Mwana yu sinzi lebura anano kundi pe. Nyine buri ya. Nikana byitayo nkari nk'umuntu nje kureba nkavuga turi asanzwe munsi cyangwa se tugahura inshuro nyinshi nkabyitaho kureba ahubwo mba nibereye muri gahunda zanjye nago ibintu byose mba mbyitayo nyine ya ubwo bishatse kuvuga ko nyine ubutanyitayeho ariko njye kwa ko hari n'ukuntu mba numva nkwitaho nje gahunda ariko sister arabona umuntu ukunda kubona undi cyane akayagenda akamubona akongera akamubona yajya no kuryama akagaruka akongera akamubona mu bitekerezo Mutoni muramubona simbizi ashaka kuba ari ariho mukonje muheruka tonda kiryamye naye ntago swe n'uri nanye ndabyuka mita neza ubwo se ushatse tuvuze iki ushatse kuvuga yuko buranyongeranye mba ndyamye ku gasasa ubu nisunze abantu iki ushatse kuvuga cyumva ariko yumva ute kutansobanurira ega ntago uri umwana ntago kuba ntari umwana si bwo ushatse kuvuga iki nsobanurira kumbwira ngo urambona ngiyo uryamye ntago nyatsobanukiye neza iki ushatse urabona akantu keza ukunze ujya ukabona nanjye bisa nk'uko nguko muri iki nanjye ndakantu wakunze ntacyo bitekereza uko nguko ariko ni nako bijya gusa ntacyo bitwaye wabyemeye gusa narindi mu rugendo ndi kumva uri kuninza ahubwo nakikomereza Seng, sa ka na kamu pasi. Ni baga show. Kara show ka. Hindi lang ba ko. Wakui hanggang. Niyo na wang hugoy yun da na ibut. Niyo na ajan na kubgirati. Ngaram seng. Jo ni negus. Kama na ba yao. Kan hajan pagoh ni meron ba niya usi. Na kubgir ang jalan ng tapit. Hoy ba na kubgir sa. Hindi ka kadet. Nyine mba nabyutse nagiye gutigita kwizera ngo ndebe ko namubona bakanyihera uduceri. Ariko se koko kwizera naraboneka. Kwizera? Kwizera baramubuze baramubuze rwose. Se nanjye ko taramubona urumva koko. Ntabwo byumvikana ubuse Mutoni koko amerewe utyo kuko ataramubona. Mutoni sha Mutoni yarababaye cyane. Nanjye ndamushaka cyane pe kandi ndamukunda. Ubuse koko kwizera buri burengero burundu. Kwizera buri burengero. Umuhumure nzamubona ubuse koko mwe nta n'ikintu mwamugura dore nk'iwanyu muri abakire ntiwagira ngo ucomore mama wawe nk'adapfuka yawe uzamushake ubu ni ngiye nzakugurira rwose rero nari ndi kukubwira mwana urabona
uramugabo yampaye igihumbi siko maze kukubwira siko nyemereye nkandi atari munsi ya 20 noneho diru rero sasinya nkuko ngewe ngiye kugufata urumva nge nawe twabyumvikanye ufate nkuzamuka urumva ninkugeza kuri uramukira uko twatwanye ngaho urumva noneho wowe azabanza nyishyure mbere y'uko agufata namara kunyishyura uzate wiruka noneho kungenza nzagufata nzakujya ngo abone ku bintu biri sereye nyine nge nzagenda nagufashe gutyo urabona nagufashe gutyo nishaka na nagufata rega n'intunze gutyo kade kizina gye kari gishase ari cyane nk'irya ariko cyiza ariko ni byiza pe ke nta kibazo nyine ndabyishimiye kabisa ewana uri mwiza sana aba kadete se basagutse kadete basagutse umva bari beza umva hari undi muntu nzi bitwaye akadete ariko yari mwiza mbega nk'uku nguku se ego ko mana yanjye ubwo birantunguye kabisa mana yawe sitse cyawe urantunguye pe umva njye reka nkubwite abantu bitwa akadete hari icyo ndi cyakora uwo muntu umwe nari nigeze kubona mbona ni mwiza namuca muri karitsiye nkabona ni mwiza nagaruka nkabona ni mwiza nazongera twazahura nkabona ni mwiza imana irafasha narumi wahubwo none se ubuse abantu bitwa ba kadete nibo babonye beza mbega nakubwiye namucagaho muri karitsiye nkabona ni mwiza nagaruka nkabona ni mwiza none uyu munsi imana ingiriye gutya nanandembe turahura tugasanga tubonye Sawa nyine nta kibazo umva gahorabeho oya wabareka kugenda umva nkubwiye uri kuntinza umva nkubwiye uri kuntinza kandi nta cyenyera nimere yawe okay sawa nta kibazo era nimere yawe pe akira ubwo tuzaba tuvugana nyine oh ni ngiye ni niyo ngiye ese ngo yera kezera oya nta cyo bitwaye zamerekeza ubu nta cyo gutya nyine none nkwaje nkugiza ndesiya kugeza yo ngewe ye ye yaje mu mbere bitaga tikuri cyo kugeza yo ngewe waretse mwa sabayi eh gura koze cyane natizasubira umva ariko aho kantu gatekerezaho neza ariko bura reka nkubwire anje nitukirwe twigora tufite ikibazo ngo ukwizera yagiye yabaye ubu wasanga ahantu ari ari n'umukire ewana anaturenzeho kure kabisa nta kibazo reka kwizera ari inshuti yanjye n'umubona ni ukumusangira ubu usura mushaka cyane ndamushaka cyane sinzi niba ari n'undi muntu umukeneye kumva wowe uzamushaka ariko reka nkubwire bitewe n'amashyushyu ufite n'ukuntu umushaka cyane akiyamo ngo nzamutegeka njye nzamukwereka tu gusa uzapfa kugura wowe ujya n'umushake njye sinabikubwira uzahita n'amakuru kimubona uzacumura iwanyu nyine nawe bituze ntabwo icyangombwa ari ukwiba aya musaba ubundi se ko ari ayanjye nawe nari bakira fata ku kaguru nawe umukobwa ni mwiza umva ni mwiza cyakora ribuze gukoresha uko nza kumuhamagara kamaye kanimero kiwe nubwo ari kure yanjye ariko reka apfe kumukura ndebe ko yazamo nibura mwiza kabisa ni mwiza reka agende amahoro mata amahoro yesu nashi yesa yimba umeze mutese turashima imana amakuru y'imisi amakuru ni meza ayanyu natwe tuba none se mata abona ibyanjye na mutoni buriya bimeze bite ubona ibyo na mutoni rero nta kibazo kirimo wowe komeza aho gutitirize kandi ujye unasenga imana ndabizi neza yuko imana ishobora byose nonese imana ishobora byose reba igihe nahereye nereka mutoni musaba urukundo mutoni anyangira
kandi ujye umenya yuko Imana ishobora byose. Mutoni se igihe mwaganiriye nta kintu yari yakubwira. Mutoni nta kintu na kimwe yari yambwira atsimbaraye kuri kwizera kandi Mutoni nanjye ndamukunda. Wowe komeza usenge icyo nzi cyo. Ibintu by'Imana Satani arabanza kubyivanga. Shase narasinze natereye imisozi namwiyiririje ubusa nagiye no mu mazi. Oya wowe wicika intege icyo nzi cyo bizakunda. Umva nshigaje gusenga rimwe ryonyine nkanamubwira rimwe. Erega muri Yesu byose biremera. Biremera ndabiza ariko si ubwo ngo hari ikintu utazi rero na nyuma ya zero buryo Imana irakora. Reka mbyizere gutyo nsigaje gusenga rimwe nkamubwira rimwe ubundi nkakura. Aha komeza ugerageze icyo nzi cyo Imana ntacyayinaniye. Mata nyine buriya gukunda niko bimera mu isi. Reka nkomeze matirize yenda igihe kizagera mutona nyine. Wowe ihangane kandi ugerageze. Ariko nawe uzumve iyo muntu muganira hari ukuntu wenda bakubwira. Sha mutona mbwira nyihenoraho kabisa. Akwiyenoraho? Byasa. Ariko buri icyo nzi cyo aragukunda. Azashyira byemere. Anyereka ko akunda uriya musore kwizera kandi kwizera nta n'amafaranga yifite. Kwizera se buriya si kureba azabana. Nanjye ntabwo mbizi kabisa. Icyo nzi kireba umusore nkawe mwiza. Mutoni se buriya yakwanga hehe. Shaka simbizi. Ye ntabwo ndamubyumva. Mutoni nagerageje kenshi kumwereka ko mukunda ariko yaranyumva. Atihangane utitirize icyo nzi cyo. Unasenga. Rimwe na rimwe uwumva n'iki Imana ikubwira kuri Mutoni. Nta kintu yari yakubwira se? Nta kintu yari yambwira nayo yarancicikanye muri ino minsi. Ariko burya iceceka yumvise. Simbizi reka nkomeze matirize. Ariko icyo nzi ni uko nzatsinda. Izabikora nta kigeze kinani. Yesu ashimisha pe. Yesu ahimbaje se. Ni ukuri yawe se? Ukuri ni meza nyine gusa ntabwo nabonetse mu masengesho. Twaraburanye warabuze. Ntabwo nari mpari nyine hari urugendo nari nagiyemo hari umuntu nari nagiye kureba niyo mpamvu ntabonetse. Twakuze mu masengesho kandi uzi ko tugukeneye. Umwana twabonye akijijwe. Nanjye ntabwo nabonye umwanya nari mfite urugendo sinanamenyesha nyine. Warahombye kwe. Warahombye. Iyo umuntu ubundi agikizwa akiza biba bisanga agumeho ko Shitani bamuhiga. Twagize ibihe byiza turakubura. Ariko nkubonye ngushaka. Rero Matayo mwizera nk'umuntu ukomeye cyane, inshuti, umujyanama. Mbese uri inshuti y'akadasohoka. Niyo mpamvu mba nagutumyeho ngo uze tuganire unangire inama. Buriya rero wa muhungu kwizera numvise no muri iyi minsi yaranatorongeye yaragiye ashobora no kutazagaruka. Sha byaba ari sawa kabisa. Muri iyi minsi nabonye Mutoni nyine atameze neza kubera ko yamubuze nawe. Byaba ari sawa agiye nanagaruke. Icyo nzi cyo muzahora. Ariko icyazanyere ku rugo rwanyu. Sha byaba ari sawa kabisa. Muzabyara abana beza. Kandi ikindi ibi ni Imana irimo byose bari umugisha kandi koko nawe witwa umugisha kabisa. Urakoze kunkomeza. Reka mbyizere ko nguko. Gusa rero ndabona amasaha arimo agenda, hari indi gahunda nari ifite. Gusa wenda igihe tuganiriye ni kinini ariko sinanagenda gutyo. Gusa reka nkugurire agafata. Sha Mata urakoze, Imana iguhe umugisha kabisa. Reka tugende. Yego. Tujyane ku ruhande tuganire. Yesu nashimwe muvandi. Ashimwe ashimwe. Ehe. Nicyo atuma Yesu adashimwa kandi. Ashimwe n'amafaranga ya Kamari yanyambye. None se Kamari kubera kwambaye byatuma Yesu adashimwa. Yaba ushimwa ntabwo mba nandagare mu iki gisaga. None se Kamari byagenze gute? Niki ndeka waramugurije yanga ukwamba kwishyura urayibara urabizi
namukoreye bwa mbere bwa kabiri bwa gatatu kenze nezibaye nyi atanyishyuye eh ku champion nishase kubaka amazu rega peter komeye bega naye nawe urazo mbwango yashashije ewe ihangane ihangane ntabwo gusa ntabwo cyaba ikibazo nubundi mu byo no mu byiza byose ijambo ry'Imana ravuga ngo ikibazo ijambo ry'Imana ravuga ngo ku mu bino mu byiza tujye duhora dushimye buriya hari impamvu wende nanjye ari mumbira nkumva na byose ndi kubyumva Imana ndayemera ariko se yemera ko sonzera mu uyu mugi nabyo ujya yemera ko byose bitugeramo koko se eh buriya haba hari impamvu mbao ntabwo nzi wenda icyabiteye ntiriwe njya muri detaye nyinshi none se abakozi bo bose wenda abandi yarabishye abari wosiga rutishye udahembwe basi byibuze banza twese turi abanyamwaka aregura nabiseka ngirababashe none se abo yafatanye nabo bo baramwishye basi bajya kuyamuha waka ya gutangira ka kazi gutya faranga yaramaze kuyamaramo kera uri muravuga ibyo ngibyo ntaguzi mbega abantu bikigiye n'abantu tabasha gusobanukirwa muvandi ihangane ariko buriya ngiye ndatekereza ko ngo Kamari kugeza duhura nanjye nshaka kumuha akazi ko kutwuba rero impamvu nakubwira nari ngukeneye cyane nari ndimo ntekereza se umwana ukijwe ejo bundi tukaduteranye tukagira n'ibihe byiza bimeze bityo tukamubura numva ngize akabazo rero iyo umuntu agiye amagarwa biba bisaba ngo yegereze abantu b'Imana kugira ngo bamutize imbaraga kuko Satani nawe abarimo guhiga bafite uburakari ko bamukinze ntugire ngo hari ikindi kinini cyane nagushakiraga nari ndi kumva nago mpamagara tukaganira nkamenya amakuru yawe nkamenya uburyo uri kwitwara muri iyi minsi nuko ndi kuvuga nyine ngo nakugira inama nkakwigisha na gahunda yo gusenga uko jyibone ko mu banyamasengesho naho ubundi nta kibazo ndahari ntago ari ugucika intege nuko ntari imari gusa ahubwo se amakuru ya Mutoni araho Mutoni nawe araho Mutoni araho rwose ese ibyo urabizi bimeze bite se kandi Mutoni sinzi ko nasigaye yitwara muri iyi minsi gute se noneho ngasigaye akunda mbanga ari umuntu nyine udasenga Je ngibyo Satani yavuye mu ijuru hari zanye bingiza abagayo ariko kubera gahunda yo kumuhindura hoya Imana ni ihindura imitima abantu sitwe duhindura ariko umuntu wese Imana ibimufiteho umugambi wa murengera twamuhaye akazi hanyuma haragapinga yanga kuza kutwubakira avuga ngo we akora ibira kabiri binini cyane bikira kagitoya nka kirango ntabwo yagikora kuko kwari ugusanura ariko buriya abantu ba rwemeza mirimo bajya bakunda kugira ingorane umuntu adashobora kumenya rimwe kubera kubura amasoko hari igihe bagenda bagapatana bajya gupatana bagapatana nabi hanyuma yakoresha abantu nk'igihe runaka ugasanga amafaranga ahise ashiramo atabashije guhemba abakozi n'akazi atari yakarangiza kuba tuba mu itorero tubana n'abantu benshi bakijijwe bakunda Imana ni byiza tugize umugisha Mutoni yabana n'abantu bakijijwe ariko bibana ngombwa kabana n'udakijijwe hari igihe yagirira umugisha aho ngaho uwo nguwo udakijijwe agakirizwa mu itorero twatwungutse n'undi muntu ubona agakiza k'Imana ntibika guhangayikishe wowe gusa nk'umuntu w'inshuti ye ujye ugira ibihe byo kumusengera nicyo buri Imana ihamagara umuntu wese ifite ikimuhamagariye uwo asanga umurimo rero uziye mu nzu y'Imana ari ukugira ngo ujye usengera abantu nk'abo ngaho ubukwe bwabo buzagende neza abo bantu bakundanye bazahinduke urumva ko nafite umurimo w'Imana ugiye gukora si byo Imana izagushyigikira noneho ndasobanukiwe wenda ndikugenda nsobanukirwa ariko ngiye numvaga ko nyine umunyetorero agomba kuzura n'umunyetorero ubwabo hanze nyine ni byiza kurusha ariko twahamagaye kuzana intama kuri Kirisitu kandi Kirisitu iyo tugeze mu nzu y'Imana twazanye abantu badakijijwe arabahindura akabakomeza nawe n'undi uzabona wenda wari ufite yawe udakijijwe uzamuzane mu nzu y'Imana ahinduke nitugire umugisha mu bane kandi nimutana abana kana n'abandi
tuzi neza yuko Yesu azaguhembera ko wazanye intama mu nzu. Imana izagushyigikira. Sawa urakoze kunganiriza nawe wende narindi kujya hirya kureba Kalisa. Ese kandi nyine nta kibazo mujye mukomeza mu dusengere kugira ngo tubashe gukomerera mu gakiza. Sawa nanjye narindimo ntembere reka tujyanire na gatoya tugere hirya ubundi ubu gaso ubu mpoye ikiko ukamubwira iki ntabwo nta muntu njye ugiye nyinisha murezi ubu se njyana ni kugukinisha cyangwa tukagukinira dire ngo tubone abandi bafata mfate mu cyari mfate mu maboko nk'umushanje aho njyana wa murezi ukamubwira iki barakubeshye ubu se nturi gisa fite imikandara y'umutuku n'iyo umukara wa murezi tuzasubira reba ukuntu ngize nakwereka sa ubwo ngugiriye gakera kureka cyo gukorera watazi reba to reba ukuntu ngize izingumi zose mpaye ahubwo numva nakongeza nyamara kunera umushanje nahita nkubona nyamara ntakeza kawe nge ndamaze nge nkubwire ibintu bizima itonde sa murezi utagitonya ubu nanye nakwigaranza kandi ngaho gerageza nkuri cyo gukorera ungera nkwereke haya ngo nuko ntanze mu mugire n'ubwo gutasha wowe uri uri pete tujya wemera cyane yemba fite biru nyinshi ari waranyizwe ukajya kunkubita aka ari impande mpande